Dufite indi story y'ababyeyi baba ari abakozi b'Imana, bahora kuri pulpit babwiriza, tubakomera amashyi n'impundu, ariko ugasanga ubuzima umuntu abaho mu rusengero sibwo abaho mu rugo. Cyane. Wa wundi dukoma mu mashyi dushima Imana ko yamuduhaye, yagera mu rugo akavugisha abana nk'uvugisha abanyamahanga, niwe utongana, niwe ubashihura, noneho abana bakajya muri dilemma. Uyu ni wa mama wo ku rusengero, niwe twatahanye cyangwa batuguraniye. Ugasanga rero hari ikibazo, imbuto twerera ku rusengero ntituzerere mu rugo. Ni nayo mpamvu usanga abantu bahora bibaza abana b'abapasiteri, abana b'abakozi b'Imana, kuki ari bo bananirana? Tukibagirwa nta mwanya uhagije, nta mwanya uhagije tugira, ariko tugira n'ayandi na wa wundi muke bafite ntibamenye icyo bawukoreramo, tukagira n'ayandi makuru atari yo twibeshya ngo kuko ngo twatoje abana twakuze babona dusenga, ariko ntabwo ubyara umurokore, ubyara umuntu akizwa nyuma.